yanje yibyiza mbaduko mu Bukristo rindatirwa abahizi ya rugema ntusubira inyuma ruhengeri we yehe uri ingeri kataza ruhengeri na uzagukoma imbere kukusanga n'imigo urubukombe dushimira imyato ruhengeri ntushaje urashoboye ushagawe n'abashaga bashengereye ushobora byose uri ingeri iyo ndebye amaparuwasi yawe hirya no hino ruhengeri nanjye ndizihirwa ntusubira inyuma ruhengeri we yehe uri ingeri kuva mu buto wakoze utuje utegereje isezerano uhoraho yari yaratanze ko azarokora umuryango we ahe guhora barangamiye ikuzo ry'umwana wawe Yesu ahe guhora ikuzo ry'umwana wawe Yesu nitwa Jean Olivier Hakizimana ndi umufaratiri wa diocese ya Ruhengeri vuka muri paruwasi ya Mwange centrale ya Ruhanga ni mu karere ka Burera intara y'amajyaruguru nkaba ndi umwana wa kane mu muryango w'abana barindwi mfite ababyeyi bombi nkaba narize amashuri abanza ku ishuri ribanza rya Kabona nkomereza mu mashuri yisumbuye mu iseminari nto ya Mutagatifu Yohani Inkumba iseminari nto irangiye nakomereje mu iseminari nkuru ya Rutongo Birutongo nkomereza mu iseminari nkuru ya filozofia ikabwayi iseminari nkuru ya filozofia ikabwayi nyirangije nkomereza mu iseminari nkuru ya teolojia inyakibanda ubu nkaba ndi mu mwaka wa gatatu wa teolojia Navukiye mu muryango w'abakristo gatolika ukwemera gatolika nagutojwe nkiri muto kuko nabatijwe nkiri umwana w'uruhinja nyuma nza gukomeza kurerwa muri uwo muryango w'abakristo aho mariye kugera igihe cyo guhabwa isakramento ry'ukaristiya ya mbere ukaristiya ya mbere ndayihabwa ndetse mpabwa n'isakramento ryo gukomezwa muri uko gukomeza kurerwa mu muryango w'abakristo nagiye mu muryango w'abahereza bato aho twaherezaga misa ariko iwacu kubera ko ari muri santrali cyane cyane yari mihimbazo ariko nigiye padiri yabaga yaje tugahereza misa twumva birusheho kudukundisha kiliziya kandi tukumva koko ubukristo bwacu buri gukomera nyuma rero naje gukomeza mu iseminari nto ya Mutagatifu Yohani Inkumba abarezi bacu bari abapadiri bakatwitaho umunsi ku munsi twitegerezaga neza ubwo bwitange bw'abapadiri urukundo batugaragarizaga uko barwitagaho nk'ababyeyi bacu bigakomeza kunkuzamo uwo muhamagaro wo kuzaba umusaseridoti noneho ntangira kumva koko ko kwimana nk'umusaseridoti bishoboka ubwo byakomeje kunkuramo kunzamukamo iseminari nto nyirangije nsaba umwepiskopi wa diocese gukomeza mu iseminari nkuru arabinyemerera iseminari nkuru ndayitangira Rutongo Kabgayi na Nyakibanda ubu nkaba ndi mwaka wa gatatu ndetse
umwepiskopi akaba aranyemereye kuzahabwa ubudiakoni. Nize byinshi. Mu seminari nto twigaga amasomo asanzwe ariko akarengaho ko twarirwaga n'abasaseridoti bagakomeza kudutoza imico myiza ndetse bakadutoza kuba abana beza barangwa n'ikinyabupfura kandi abana barangwa n'umurimo. Nize mu seminari nkuru amasomo yabaye nkaho ahindutse ntabwo byari bikiri amasomo ya sogonderi ahubwo nyine yari amasomo ategura koko umuntu kuzaba umusaseridoti kuko ari yo nzira umuntu abatangiye. Amasomo twiga mu seminari nkuru nge nabonye ari isoko y'ibintu byinshi cyane cyane nk'umuntu uba witegura kuba umusaseridoti na amasomo adufasha kuba abantu nyabo abantu bategurirwa kuzajya gufasha abandi ariko kandi mu seminari nkuru ndetse no mu seminari nto isengesho rya buri munsi ryaba amasengesho rusange cyangwa se amasengesho y'umwihariko umuntu akora buri wese ku giti cye ni ibintu byamfashije cyane kuko isengesho iyo riyoboye ubuzima bwawe ibintu byinshi ubona bigenda neza. Rero navuga ko uru rugendo nungutsemo byinshi uretse ayo masomo nahawe nungutse uko gusabana n'Imana binyuze mu isengesho igitambo cy'Ukaristiya kunkundisha umubyeyi Bikira Mariya mwishapure ndetse n'ibindi byinshi si ibyo gusa narushijeho gukunda kiliziya. Kiliziya yemera kugufata ikaguha ubwo burere ikemera kuguha ubwo burere bukugira koko umuntu nyawe umuntu ukenewe kandi umuntu uzashobora kugeza ubwo butumwa bwa Yesu Kristo ku bandi. Rero amasomo nahawe formation nahawe abarezi nagiye mpura nabo batumye rushaho gukunda kiliziya ku buryo ubu ngubu niteguye gukora ubutumwa muri kiliziya kandi nkabukora nishimye. Murakoze. Nitwa Jean Renovatus Iradukunda. Ndi umufaratiri wa Diocese ya Ruhengeri, Paroisse Cathedrale ya Ruhengeri. Ntuye mu karere ka Musanze, mu ntara y'Amajyaruguru, ni mu murenge wa Gacaca. Mfite ababyeyi bombi, ndi umwana wa kane mu bana batanu tuvukana. Amashuri abanza nayize ku ishuri ribanza rya Shashi, nkomereza mu iseminari ntoya Nkumba. Iseminari ntoya Nkumba irangiye nakomereje mu iseminari nkuru I Rutongo. Nyuma yaho njya mu iseminari nkuru ya Kabgayi mu cyiciro cya filozofia. Icyo cyiciro cya filozofia kirangiye nakomereje amasomo mu iseminari nkuru ya Nyakibanda ari naho ndi ubu ngubu nkaba ngeze mu mwaka wa gatatu wa teolojiya. Nditegura guhabwa ubudiakoni muri kiliziya. Navuga ko uyu muhamagaro waje nkiri mutoya. Navukiye mu muryango w'abakristo gatolika
kuva nkiri mutoya rero nakundaga kujyana n'ababyeyi ndetse n'abavandimwe mu misa no mu isengesho. Icyifuzo gikura gutyo binyuze mu kubona padiri nk'umuntu ufasha abantu, ufasha abakristu, ufasha benshi, wigisha ijambo ry'Imana, cyane cyane nibuka ko byatangiranye n'amahuriro y'abana twagiraga tukiri bato za patronage, kubera ko enfance missionnaire zitari zakaje. Tukabona rero umupadiri nk'umuntu uza abana bamukunda, bakuru bamushaka, nanjye nkurana icyo cyifuzo, gira amahirwe ninjira mu muryango w'abarejiyo nkiri mutoya, kuko nawinjiyemo ndi mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Nyuma yaho rero njya mu bahereza bato ba misa, icyifuzo gikura gutyo kugeza ubwo ngiye mu iseminari ntoya, nkanakomeza nyine no mu iseminari nkuru, kuko nari nabisabye umwepiskopi akabinyemerera. Icyifuzo rero cyo kuba umusaserdoti cyaje gutyo, kigashingira nyine ku gushaka gufasha abantu, gufasha benshi, kwigisha ijambo ry'Imana, ariko cyane cyane urukundo rwa misa, nuko nabonaga nyine binogeye amaso, bishimisha abakristu kuba padiri yigisha kandi ayoboye yita no ku mbaga yaragijwe. Urugendo rwanjye rugana ubusaserdoti ruragana ku musozo. Kugeza ubu ngubu nungutsemo ibintu byinshi, murikiwe n'ijambo ry'Imana, cyane cyane amagambo tusanga mu byanditswe bitagatifu, igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa gatandatu umurongo wa mbere kugera ku wa karindwi. Niho tubona itorwa ry'abadiakoni bwa mbere muri Kiliziya, nkumva ko nanjye ngomba kubaho mfasha abandi, cyane cyane abaciye bugufi, nk'uko n'abadiakoni ba mbere muri Kiliziya bagiyeho kugira ngo bafashe abakene kandi bagaburire abaciye bugufi. Mu bigomba kuranga umudiakoni atari we gusa ndetse n'umusaserdoti muri rusange, ni ukwigana Kristu no kurangwa n'imico myiza, nk'uko tubibona mu ibaruwa ya mbere mutagatifu Pawuli mwandikiye Timote mutwe wa gatatu umurongo wa munani. Akaba ari umuntu w'indakemwa mu mico no mu myifatire, utangwa n'imigenzo myiza, kandi ari urugero mu bikorwa no mu magambo. Ibyo rero nanjye bintera imbaraga, kandi nicyo nifuza kugeraho. Muri formation rero nshyigikiwe n'isengesho, amasomo nize kuva mu mwaka wa mbere nyine y'urutongo, filozofia nize imyaka itatu y'ikabwayi, igafungura ubwenge bwanjye, ikamfasha gutekereza, kumenya ibiriho, impamvu ndiho, kumenya Imana ko ariyo shingiro ya byose kandi ko ariyo ngomba gushakashaka no gukorera. Noneho nakongeraho na teolojiya nkiga muri iki gihe, muri byinshi mu mateka ya Kiliziya, mu byanditswe bitagatifu, nkumva ngomba kwihatira kubyinjiza mu mibereho yanjye ya buri munsi, cyane cyane kwigana Kristo, kubera ko ngira umwanya, nagize umwanya wo guhura nawe muri iki gihe muri formation mu isengesho, mu byanditswe bitagatifu, mu gitambo cya misa, mu ishapure, mu isengesho ryo gushengerera no guhabwa amasakramentu kenshi, cyane cyane nka penitensiya. Kumva rero ari byinshi nungutse muri formation. Igikomeye rero, kubera ko bigomba kugaragarira mu mibereho yanjye, ni ukubana n'abandi, kumva ko ngomba kubafasha nkabitangira, nkabana n'abavandimwe neza uko Imana inshoboje, cyane cyane nkamurikirwa n'amagambo Yesu Kristo ubwe yivugira mu ivanjiri
yanditswe na Luka umutwe wa 22 umurongo wa 27 avuga ko ari hagati yacu nk'umuhereza. Kumva ko nanjye ngomba kubaho mbereye abandi mbafasha mbunganira ngakoresha neza ibyiza Imana yampaye. Ndifuza rero kujya mbere ariko kubera ko ndi umunyantege nkeya Imana nyisaba buri munsi kunkomeza ngasaba n'abavandimwe n'abakristu n'abandi bose kuntorira isengesho kuri Nyagasani kugira ngo ankomeze anshoboze kwakira iyo ngabire y'Imana idasanzwe muri njyewe uciye bugufi nka kwa kundi Pawulo mutagatifu abyivugira ko iyo ngabire nibyo byiza by'Imana nyine tubitwaye mu mavaze yoroshye ameneka ubusa. Murakoze. Nitwa Janvier Mberabagabo, umufaratiri witegura guhabwa isakramentu ry'ubusaseridoti urwego rwa mbere ni ukuvuga ubudiyakoni. Navukiye muri diyosezi ya Ruhengeri, paruwasi katedrali ya Ruhengeri, mu majyaruguru y'u Rwanda, akarere ka Musanze, mu murenge wa Muko, ni hafi rwose, ni mu birometero 4 uvuye mu mujyi wa Musanze. Ndi uburiza mu muryango w'abana batandatu, abahungu batatu n'abakobwa batatu. Ababyeyi bacu bombi bariho. Nize amashuri abanza mu rwunge rw'amashuri rwa Muko, nyuma nkomereza mu iseminari nto yitiriwe Mutagatifu Yohani iri Nkumba mu karere ka Burera. Nyuma yo kurangiza iseminari nto rero nakomereje mu iseminari nkuru aho ndi kumara imyaka 8. Umuhamagaro rero navuga ko ari uguhura n'indoro y'impuhwe ya Yesu Kristo, indoro y'ineza, maze iyo ndoro y'urukundo ikakurembuza ku bwende bwayo itowe nkurikira. Ni urugendo bitoroshye kumenya neza aho rwatangiriye n'uko rwatangiye. Njye rero mu buzima bwanjye naruhinira mu bihe bitatu. Igihe cya mbere ni igihe numvise nkunze abapadiri. Igihe cya kabiri ni igihe numvise nshaka kuba umupadiri. Igihe cya gatatu ni igihe nafashe umwanzuro ntakuka wo kuba umusaseridoti. Ndi umwana muto, najyaga nkunda kujyana na mukecuru ubyara mama mu misa. Ngakunda cyane uko abapadiri bambara kuri aritari basoma misa, n'uko basomaga misa cyane iyo twasangaga umupadiri wayisomye yayiririmbye. Kumva naba rero umupadiri byazamukiye ku mupadiri wakoreraga ubutumwa bwe kuri paruwasi yacu, paruwasi katedrali ya Ruhengeri, mu myaka ya 2003 na 2004, aho yakundaga kuza kudusura ku ishuri, akaza kudusura turi abana batoya, akaduha amabombo, abatsinze neza akabaha amakaye. Ibyo byatumye numva nifuje kuba umupadiri kugira ngo nanjye ngire amabombo menshi yo guha abana, ningira amahirwe nkazagera n'igihe cyo gusoma misa nzaririmbe nk'uko nabyumvaga abandi bapadiri babigenzaga, nkumva biranryoheye cyane. Byatumye ngira icyifuzo cyo gukora ikizamini cy'iseminari ntoya Nkumba, ngize amahirwe ndanagitsinda, ubwo ibaye intangiriro y'urugendo. Ndi mu iseminari ntoya rero mu gusoza, ubundi abarangiza iseminari nto bagira amahirwe yo kujya gukorera umwiherero i Remera i Rwaza. Muri umwiherero rero wabaye ku itariki ya 2 kugera ku itariki ya 5 Nyakanga 2015, nibwo numvise koko ko ijwi rya Nyagasani rimpamagarira kumukorera. Wari umwiherero ufite umutwe ugira uti imyaka yeze ni myinshi ariko abasaruzi ni bakeya.
nimusabe nyir'imyaka yohereze abasaruzi mu mirima ye. Umutwe w'amagambo wavaga mu ivanjiri ya Yesu Kristo uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 9, umurongo wa 37 kugeza ku murongo wa 38. Mu gusoza umwiherero nibwo numvise koko ko nanjye bishoboka ko mba muri abo basaruzi babura mu mirimo ya Nyagasani. Nasoje umwiherero mfashe icyemezo ntakuka cyo kujya mu iseminari nkuru kugira ngo nzashobore kugera ku busaseridoti bwa Nyagasani nk'uko nari narabyifuje. Urugendo rutangizwa n'ibaruwa nandikiye umwepiskopi musaba kujya mu iseminari nkuru. Iki gihe tumara muri formasiyo rero ni urugendo nabonyemo ibintu byinshi bintera imbaraga zinshyigikira mu muhamagaro wanjye wo gukorera Nyagasani. Navugamo nka bitatu. Icya mbere, uru rugendo ni urugendo nahuriyemo n'abantu benshi beza batuma ndushaho kubona isura ya Nyagasani, barushaho ndushaho kuryoherwa n'ingabire y'ubuzima Nyagasani yatwihereye ku bwende bwe. Icya kabiri, uru rugendo ni urugendo nagiriyemo amahirwe yo kwiga amasomo menshi kandi meza amfasha gukomeza kurushaho gukunda Kiliziya ya Yesu Kristo. Icya gatatu, mu byamfashije cyane muri uru rugendo rwa formasiyo, mu biruhuko tujya tugira amahirwe yo kuruhukira amaparuwasi atandukanye. Nagize amahirwe rero yo kuruhukira amaparuwasi abamo abapadiri bitangira ubutumwa. Kubona rero abapadiri bitanga bakunda abakristo byanyongeyemo umuhati n'umurava mu rukundo rwitangira ubutumwa bwa Kiliziya. Murakoze. Nitwa Nduwayezu Olivier, ni umufaratiri wa diyoseze ya Ruhengeri, mvuka muri paruwasi ya Rwaza, santarari ya Rwaza, ni mu karere ka Musanze mu murenge wa Remera. Mvuka mu muryango w'abana 4, abakobwa 2 n'abahungu 2, akaba ari njyewe mfura. Mfite umubyeyi umwe, mama gusa. Amashuri abanza nayize irwaza, icyiciro rusange nkiga kuri ecole secondaire ya Karuganda mu karere ka Gakenke, amashuri yisumbuye nyasoreza muri ecole des sciences de Musanze. Ndimo nditegura kuba umudiyakoni muri Kiliziya. Amagaro uko waje biragorana kuvuga neza neza aho umuhamagaro w'umuntu watangiriye, ariko imbaruso yawo ku bwanjye nyibona mu bihe bibiri. Igihe cya mbere ni igihe nari nkiri umwana mutoya, ubwo nagize amahirwe yo kuvukira mu muryango w'abakristu bakadukundisha misa ndetse no gusenga mu rugo n'indi myitozo nyobokamana itandukanye. Kubera ko twari duturiye hafi ya paruwase, kujya mu misa kenshi no mu mahuriro y'abana byatumye ngira amahirwe yo kubona padiri kenshi. Mu kumubona kenshi nkumva ndamukunze bitewe n'ibyo nabonaga akora, cyane cyane birimo gusoma misa
cyane cyane igihe yabaga yayisomye aririmba. Narabikunze cyane, nkumva nanjye nabikora, ndetse rimwe na rimwe mu misa nkajya mwigana nanjye nkabisubiramo. Uko kubona padiri kenshi byatumye numva najya mu muryango w'abahereza, kuko numvaga ko bizamfasha kwegerana na padiri cyane. Umuryango nawe ugiyemo uramfasha, ndetse nunguka n'ibindi byinshi ntari nzi bituma ndushaho gukunda padiri. Muri uko kuba umuhereza rero muri paruwasi yacu bakundaga gutanga ubupadiri kenshi, maze mu guhereza misa nareba ibyo birori nkumva ni byiza, nanjye nkumva nabo umupadiri. Igice cya kabiri naho nari ngeze mu cyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye, nagiye kwiga ahantu twabonaga misa gakeya kubera ko paruwasi yari nini cyane, padiri ntahagere kenshi. Ngiyeyo bwa mbere twagize umuhimbazo w'ijambo ry'Imana, mbona ari ibintu ntasobanukiwe, numva birambabaje kubera ko ntumvaga ibyo ari byo. Nabajije impamvu bigenze bityo, bambwira ko ari ukubera ko paruwasi ari nini cyane, abapadiri bakaba ari bakeya, bitorohera padiri kuboneka kenshi ku cyumweru kubera ko yabaga yagiye ahandi, bityo akatugeraho rimwe na rimwe. Ibyo ngibyo nakomeje kubizirikanaho, nanareba ukuntu abakirisitu igihe padiri yabaga yaje muri icyo gihe bamutegereje bagataha bishimye kubera ko bamubonye, bahawe amasakramentu, abafite abarwayi babazanye, binkomezamo umutima wo kumva nanjye nabo umupadiri nibura nkagira abandi mfasha. Ndetse n'akababaro nagize igihe nagiye mu misa nkabona padiri ntabwo aje, nkumva naba padiri kugira ngo ntihazagire undi wababara nkanjye cyangwa se ngire abo ngabanyiriza kugira ubwo bubabare cyangwa se kubura ibyo byishimo nk'ibyo nabuze icyo gihe. Ngeze mu cyiciro gisoza amashuri yisumbuye, nize mu kigo cyayoborwaga n'abapadiri, nkomeza kubona uko abapadiri batwitaho, batwitangira, nkabona uko abakristo baza kubareba bagataha bishimye, binkomezamo wa mugambi wo kuvuga ngo nanjye ninsoza amashuri yisumbuye nzasaba kujya mu iseminari nkuru kugira ngo nanjye nzabe umupadiri, nibura nzagira abumfasha guhura n'Imana no gutuma bagenda bishimye kubera ukuntu nabonaga bagiye bishimye igihe babonaga padiri, igihe bazaga kumureba akabaha amasakramentu. Urugendo rwanjye rugana ubusaseridoti rurimo rugana ku musozo, navuga ko mu myaka maze cyane cyane mu iseminari nkuru nahigiye ibintu byinshi, guhera i Rutongo kugera mu Nyakibanda ubu ngubu. Nahuye n'abantu benshi bamfashije gutuma numva ijwi ry'Imana no kubona ineza yayo binyuze muri bo. Icyo kintu cyarankomeje bituma numva ko koko mu rugendo rwanjye Imana turi kumwe, bituma numva koko Imana ikora kandi igakorera mu bantu, nkumva nanjye nakomeza kugira uwo mutima no guhata inzira ibirenge kugira ngo nzabe umuseseridoti. Amasomo twiga ni amasomo adufasha mbere na mbere kuba umuntu nyawe wuzuye kugira ngo uzajye gufasha n'abandi, akadufasha kuba umukristu, noneho ibyo bikadutegurira kuba umuseseridoti mwiza. Amasomo twize yamfashije kumenya no gucengera impamvu y'ibiriho, impamvu y'uko turiho,
ndetse no kumenya icyo umuntu yagakwiriye guha agaciro mu buzima bwe. Nabonye ko byose bituruka ku Mana, akaba ari nayo biganaho, bityo bimfasha ko nanjye mu mibereho yanjye ya buri munsi najya mparanira kugira ngo ibyo nkora nanjye bimfashe kugana ku Mana umuremyi wacu. Ni n'amasomo kandi adufasha kunoza umubano wacu n'Imana. Nabonye ko iyo umuntu anogeje umubano we n'Imana n'ibindi byose biramutunganira. Ni urugendo ruba rutoroshye, habamo gucika intege, hakabamo kugwa, ariko kubera ko uba ufitanye umubano wihariye n'Imana ukeguka ugakomeza ugatera intambwe ukayisanga, bityo bikagufasha gukomeza urugendo. Ninigiye kandi nahuriyemo na bagenzi banjye baturuka mu madiyosezi atandukanye, baturuka mu bice bitandukanye, bafite imyumvire n'imibonere y'ibintu itandukanye. Ibyo byose bikamfasha kugerageza kubana nabo, kubera ko no mu butumwa umuntu akora, kubera ko n'ahandi umuntu ajya kuba asanga abantu banyuranye, bafite imyumvire, bafite n'amateka atandukanye. Ibyo bigakomeza kugufasha no kwikomezamo rwa rukundo Yesu Kristo dusaba ko tugaragarizanya hagati yacu, mukavuga ati ikizagaragaza ko muri abigishwa banjye ni urukundo muzaba mufitanye. Urugendo rero ndimo ngana ku musozo, nungukiyemo ibintu byinshi, ariko ikiruta byose ni uko nabonye ko ari byiza gushingira ku Mana kugira ngo igufashe aho wagize intege nkeya, ndetse no kurenga iby'imbaraga zawe nk'umuntu udashobora kwishoboza. Ni kenshi umuntu agira intege nkeya, ariko ngasaba abavandimwe ndetse n'abakristo muri rusange kunsabira kugira ngo iyi ngabire nzakira ya Nyagasani ku buntu bwe nzayikoreshe icyo Nyagasani yifuza ko nayikoresha, kugira ngo mbashe kumutumikira no kumutunganira. Murakoze. Nitwa Nshimimana Jean de Dieu, ndi umufaratiri wa diyosezi ya Ruhengeri. Mvuka muri paruwasi ya Gahunga, santarari ya Nyangwe. Ni mu murenge wa Gahunga, akarere ka Burera, intara y'Amajyaruguru. Mvuka mu muryango w'abana icyenda, nkaba ndi umwana wa gatanu, mfite ababyeyi bombi. Amashuri abanza nayize mu rwunge rw'amashuri rwa Mutagatifu Dominico Savio Nyangwe. Nkomereza amashuri yisumbuye icyiciro rusange muri lise Saint Jerome Janja. Icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye nakize muri Ecole de Sciences de Musanze. Ndimo kwitegura guhabwa sakramentu ry'ubusasaridoti mu cyiciro cyaryo cya mbere, ubudiyakoni. Uko uwo muhamagaro watangiye, mu by'ukuri ubundi umuhamagaro utangizwa n'Imana, niyo yitorera, niyo ihamagara. Ariko nk'uruhare rwa muntu, uko njyewe umuhamagaro wanjye nawutangiye, nagize amahirwe yo kuvukira mu muryango w'abakristu, mbatizwa nkiri umwana mutoya. Twakoze mu rugo badutoza kandi badushishikariza gusenga, bakadutoza gukunda misa no kuyitabira kenshi. Ibyo rero byamfashije kujya ndahura n'abapadiri
nkabona uko abapadiri basoma misa paruwasi yacu yaragijwe abapadiri b'abakarume icyo gihe nkiri umwana mutoya hari hakiba abapadiri b'abazungu gusa mu gihe cy'iminsi mikuru abana twakundaga guhurira kuri paruwasi abapadiri bakaduha amabombo bakaduha udushusho ndetse ababaga batsinze neza mu mashuri bakaduha amakayi n'amakaramu ibyo rero byaranjimishaga cyane nkumva buri gihe ngomba kujya njya guhura kenshi n'abapadiri ibyo byatumye ninjira mu muryango w'abahereza kuko nabonaga abahereza baba begereye padiri mu misa nanjye nkumva ko igihe mbaye umuhereza nzajya negera padiri cyane nkamumenya ndetse nkabona na bya bindi byinshi yagendaga bagendaga baduha ndangije naje rero kumva nanjye naza abapadiri ariko kubera ko bari abapadiri b'abazungu gusa byatumye nibaza niba abirabura nabo bashobora kuba abapadiri ubwo nyuma yo kubaza mu rugo bambwiye ko nabyo bishoboka ariko bikaba bisaba ko umuntu agomba kuba yarinjiye injiriye mu seminari kandi bikaba bisaba ko atsinda ikizamini kimwinjiza mu seminari ubwo nakoze ikizamini cyo kwinjira mu seminari kubw'amahirwe makeya sinagitsinda noneho bituma numva ko ibyo kuba padiri birangiriye aho ngaho ubwo naje gutsinda ikizamini cya leta ngitsinze noherezwa kwiga muri lise Saint Jerome Janja ni ishuri ryaragijwe abapadiri rya diocese ya Ruhengeri nibwo rero naje kumenya ko noneho atari iseminari ntoya gusa ahubwo ni seminari nkuru ibaho kandi ko n'umuntu utarize mu iseminari ntoya ashobora kwinjira akaba padiri abiciye mu kwinjira mu iseminari nkuru icyiciro rusange cyambereye umwanya mwiza wo kongera kugaruka ku gitekerezo cyo kuba n'abapadiri ndetse binyuze umupadiri wari ushinzwe ubuzima bwa roho dukomeza gukorana urugendo tuganira nkamenya inzira bicamo kwandikira umwepiskopi kugira ngo ujye kuba wakwinjira mu seminari nkuru nyuma y'uko mpinduye ishuri rero nkajya mu ishuri ry'ubumenyi rya Musanze naryo ni ishuri ry'abapadiri naho habaga umupadiri ushinzwe ubuzima bwa roho nakomeje rwa rugendo rwo gukomeza uburyo nagera ku bupadiri ku buryo nakwinjira mu seminari nkuru mbifashijwemo rero n'uwo mupadiri wari ushinzwe ubuzima bwa roho ngeze mu mwaka wa gatanu nibwo naje gufata icyemezo ntakuka niyemeza kwandikira umwepiskopi musaba kwinjira mu seminari nkuru Ibyiza rero nungukiye muri formasiyo ndimo kumaramo imyaka 8 muri iki gihe nitegura guhabwa ubudiakoni ni byinshi cyane ariko hari iby'ingenzi byagiye binkomeza bikama imbaraga bituma ngihasinzira ibirenge nkomeza ngana ubusasaridoti mbere na mbere nasobanukiwe umusasaridoti uwariwe nk'umuntu uvuka mu bantu agatorwa mu bantu agashirirwaho abantu ndetse kugira ngo afashe abantu mu mubano wabo n'Imana icyo rero cyambereye ikintu cyiza kumva ko ngiye kuba umuntu ushobora kugira uruhare rwo kugira ngo abantu babane n'Imana mu mubano wabo n'Imana ubashe kugenda neza ikindi naje gusobanukirwa ubutumwa bw'umusasaridoti ubutumwa buhinirwa
mu murimo nyabutatu w'umusasaridoti aribwo gutagatifuza kwigisha no kuyobora ibyo rero bimfasha kumenya neza ikintegereje mu butumwa ntegerejwemo kuzoherezwamo ikindi uko tugenda turuhukira mu maparuwase ndetse na stage nakoze naje kubona ko ku buryo bukomeye umusasaridoti ari umuntu ukenewe cyane abakristo basonzeye abo bantu babahuza n'Imana abo bantu babafasha kugera ku mana baba bifuza cyane ubwo rero byaje kunyongeramo ikinyotera nari naratangiranye kuva kera cyo kumva nanjye nkwiriye kugira uruhare rwo kugira ngo nzibe icyo cyuho cy'abapadiri bakeya muri diyoseze yacu ya Ruhengeri ubwo rero ibyo byose biracyankomeje ari nayo mpamvu ngiye asinzira ibirenge murakoze Nitwa Aloyizi Nshimyimana ndi umufaratiri wa diyosezi ya Ruhengeri mvuka muri paruwasi ya Runaba santrali Runaba mu murenge wa Butaro akarere ka Burera intara ya Majyaruguru mvuka mu muryango mugari w'abana 9 nkaba ndi umwana wa 8 mfite umubyeyi umwe amashuri abanza nayize mu rwunge rw'amashuri rwa Muhotora ayisumbuye nyiga mu seminari nto ya Mutagatifu Yohani Nkumba nyuma yaho nyiga mu seminari nkuru ya Rutongo ikabwayi na Nyakibanda ubu nkaba ndi mu mwaka wa 3 wa teolojia Nibyo koko ndi kwitegura kuba umudiakoni wa Kiliziya uwo muhamagaro nawiyumvisemo kuva kera nkiri mutoya nkuko dusanzwe tubizi Imana niyitora uwishaka igahamagara uwishaka kugira ngo imutume ku muryango wayo mu byukuri nagize amahirwe yo kuvukira mu muryango w'abakristo badutozaga kujya mu misa badutozaga gusenga ubudahwema igihe twabaga turi mu misa nakundaga kwitegereza cyane ukuntu padiri aturi igitambo cy'ukaristiya dore ko twari dufite umupadiri w'umupere bla bita Richard Desiro igihe twabaga tuvuye mu misa akenshi nageraga mu rugo nkasubiramo ibyo nabonye akora nkumva mfite amatsiko yo kumenya uwari we ndetse n'ibyo akora ndetse no kuba nakifuza kuba nange umupadiri ubwo nibwo naje kubaza inzira umuntu anyuramo kugira ngo abe padiri bambwira ko umuntu yiga mu seminari ntoya agakomeza akagera ubwo nawe abumupadiri nibwo natangiye kwitegura gukora ikizamini kinyemerera kujya kwiga mu seminari ntoya ya Mutagatifu Yohani Inkumba
nuko ngira amahirwe ndagitsinda noneho njya kwigamo dore ko muri iyo seminari twahahuriye n'abasaseridoti ndetse n'abandi baturiraga badutoza gukomera ku isengesho baduha n'ubundi burere butuma turushaho gukunda Imana ndetse no gukura tunogeye abantu. Mu by'ukuri ngeze mu mwaka wa gatandatu mu iseminari dore ko twari dufite umuyobozi watangaga urugero rwiza dore ko imigirire ye wabonaga ko ari umusaseridoti koko nanjye numva nkifitemo wa muhamagaro wo kuba nanjye nawe umusaseridoti. Ubwo nibwo narangije iseminari ntoya nandikira umwepiskopi musaba ko yanyemerera kuzajya mu iseminari nkuru. Ibyiza nabonye muri formation ku buryo ngumeza guhata inzira ibirenge ngana ubusaseridoti bwa Kristo. Icya mbere nkitangira mu iseminari nkuru, icya mbere badushishikarizaga ni ugukomera mu kwisengesho nk'inkingi ya mwamba igize ubuzima bw'umukristo, ndetse n'amasomo twigaga yadufashaga gucengera amahame ya Kiliziya. Ubwo ibyo byose byatumye ndushaho kumva ngomba kuba koko umusaseridoti. Impamvu nyamukuru tuyisanga mu Ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Mutagatifu Yohani intumwa mu mutwe wa 15 umurongo wa 5 aho Yesu yabwiraga abigishwa be ati uba rero muri nge nange nkaba muri we yera imbuto nyinshi koko tutari kumwe ntacyo mwashobora. Ayo magambo yakomeje kumfasha kumva rya jwi ry'Imana rimpamagarira guhata ibirenge ngana ubusaseridoti bwa Kristo. Nkumva ko nanjye ngomba kugana Kristo akankunda koko birenze uko nakundwa n'abandi, ndetse akantoza gukunda abandi ndetse no kuba mukundisha. Ubwo rero nkumva ko abakristo bagomba kumenya Kristo koko nanjye mbibafashijemo nunze ubumwe n'umwepiskopi n'urugaga rw'abasaseridoti bakorana ubutumwa muri diyosezi, nuko twese hamwe tugatagatifuza imbaga y'Imana no kwiyobora mu nzira igana ijuru. Murakoze. Nitwa Uwanyagasani Barnabe, ndi umufratiri wa diyoseze ya Ruhengeri, mvuka muri paruwasi ya Janja santrali ya Rusasa mu karere ka Gakenke umurenge wa Rusasa intara y'Amajyaruguru. Navutse mu mwaka w'1995. Ababyeyi banjye papa ni Dukuzumuremyi Yohani Damascene,
mama ni Nyirahavugiyaremye Philomene. Mvukana n'abavandimwe batandatu, mu rugo ni njyewe w'imfura. Barumuna banjye b'abahungu ni babiri, n'abashiki banjye ni bane. Amashuri abanza nayize mu ishuri rya primaire ya Rusasa, kuri centrale ya Rusasa. Icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye nakize muri si Gatondi. Icyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye nakize mu ishuri nderabarezi rya TTC Save mu Frere Mariste, kuva mu mwaka wa 2013 kugeza mu mwaka wa 2015. Nyuma y'amashuri yisumbuye nabaye umurezi mu rwunge rw'amashuri rwa Groupe Scolaire Bihe mu karere ka Rubavu muri paruwasi ya Busasamana. Nibyo koko nditegura kuzaba umudiyakoni muri kiliziya. Mbere yo kugira icyo mvuga ku rugendo rwanjye rw'umuhamagaro, uko nagiye ngwiyumvamo, mbere na mbere ndifuza gushimira Imana. Ndashimira Imana yampaye ubuzima, ngashimira ababyeyi banjye bampaye ubuzima bafatanyije n'Imana kandi bakanyita n'amazina meza, uwa Nyagasani Barinabe. Ndashimira abepiskopi bamfashije bakakira n'icyifuzo cyanjye cyo gutangira urugendo rwanjye rugana ubusaseridoti. Nyiricyubahiro Musenyeri Filipo Rukamba, umwepiskopi wa diyosezi ya Butare, wanyemereye gutangira urugendo rugana ubusaseridoti. Nkashimira na nyiricyubahiro Vicenti Harorimana, umushumba wa diyosezi ya Ruhengeri, kugeza ubu ukimfasha muri urugendo rugana ubusaseridoti. Ndashimira kandi abayobozi banjye ba roho, abanyigishije, abarezi n'urungano twabyirukanye kugeza ubu, n'abakimfasha bakansabira kugira ngo nzabe umugaragu w'indahemuka. Rero uko icyifuzo cyo kuba umusaseridoti cyaje, ni urugendo rurerure rimwe na rimwe, hari ibyo umuntu yibuka ibindi akarabyibagirwa, ariko ibyo nibuka bimwe ni ku ruhande rwanjye mu buzima bwanjye. Ikindi gice kijyanye n'ubuzima bwa mushiki wanjye turabawe Anwarita. Nyiga rero mu mashuri abanza, nabyirukiye mu kagoroba k'abana, twakundaga gutarama, tukaririmba indirimbo, tukanazibyina za kiliziya, rimwe na rimwe tuganakina n'ikinamico, twabaye abapadiri, cyangwa twabaye n'abarimu, ariko nakundaga gukina n'abaye umupadiri. Ibyo byakomeje kugenda bimfasha kugira ngo ndusheho gukunda ubupadiri, twara kuko tunaturiye kiliziya, nakundaga kubona kenshi abapadiri. Rero nkiri mu mashuri abanza nagiye no mu muryango w'abahereza bakuriramo, nkora ikizamini kinyemera kuzajya kwiga mu iseminari ntoya, kirananira. Icyo gihe byarambabaje, ariko numva ko urugendo rwanjye rwo kuzaba umupadiri rutarangiye. Nakomereje rero mu ishuri nk'uko nabivuze rya Isi Gatonde. Icyo gihe bagenzi banjye twakundaga kugendana, hari igihe nagendaga mfite agatabo k'umukristo. Iyo twajyaga ku ishuri mu gitondo, nagendaga ndi gusoma misa mu gatabo k'umukristo. Umunsi umwe rero mu icyo kigo cy'amashuri yisumbuye, nahuye n'umurezi ndamusuhuza, arebye ubwitonzi musukanyije, arambwira ati, uzige neza, nurangiza tronkome nzagufasha uko wazaba umupadiri.
kubimbwira ntabwo yarasanzwe nzi ko mfite n'icyo cyifuzo cyo kuzaba umupadiri ariko nishimiye iryo jwi ryamunyuzeho rikangiraho ry'Imana nkumva binejereje cyane muri icyo kigo kandi uwo murezi yigeze kumpa inshingano zo kwita ku bana biteguraga amasakramento n'ubutumwa nabwo bwantunguye abo bagenzi banjye twiganaga nabigishije amasengesho abafasha kugira ngo bazabe abakristo bahabwe n'amasakramento y'ibanze ndangije rero umwaka wa kabiri umwaka wa 2011 kubera kuvuga twitegura kuzakora ikizamini cya tronc commun nifuje gutura bikira mari ikibazo cyanjye kuzatsinda ikizamini kuko muri primaire nari natsinzwe rero hamwe n'abagenzi banjye twagikibeho n'amaguru urugendo rw'iminsi irindwi abakristo ba diyosezi ya Ruhengeri bari gukoraga natwe baradufasha turarwitegura tujyayo ntabwo nari nzi gusenga nta n'amasengesho nari nzi menshi noneho ngeze ikibeho umubyeyi Bikira Mariya namusabye ibintu bibiri ko yamfasha nkazatsinda ikizamini cya tronc commun kazajya mu ishuri ry'abihaye Imana kugira ngo nzitegure kuzaba umupadiri ibyo bintu bibiri nasabye umubyeyi Bikira Mariya yarabimpaye njya kwiga muri iryo shuri nderabarezi rya TTC Save rya Frere Mariste nahize nshimira Imana kandi mpiga nkunze cyane ubuzima bw'abiyegurira Imana mu mwaka rero wa kane wa secondaire mushiki wanjye yaje kurwara ndibuka ko hari aho nageze nkabuta Imana nuramukije mushiki wanjye nzakwitura ubuzima bwanjye bwose yego nifuzaga kuzaba umupadiri ariko icyo gihe nturaho gasengesho gatoya ahantu nari ndi ku musozi mvuye kumureba aho yararwariye inemba numvise koko noneho nyagasani naramuka rwose amukijije nzamwitura nyagasani yumvise isengesho ryanjye uwo mushiki wanjye aramukiza nyuma rero kurangiza secondaire nagiye nkomeza kwibuka isezerano nagiriye uhoraho ibyiza angiriye wari ubuzima bwa mushiki wanjye yamuhaye akaba muzima ari nuko narangije amashuri yisumbuye byose rero byatumaga nibuka ko mfite Imana umwenda nkirangiza rero kurangiza amashuri yisumbuye rwa rugendo rwanjye rwo kwiyegurira Imana nyuma yo kubona n'ibyiza nyagasani yangiriye koko nandikiye umwepiskopi nishimye nandikira nyiricyo vice ntiharora Imana ntabwo nzi icyo gihe niba ibaruwa yanjye yaramugezeho kuko umunsi bagenzi banjye bari baramwandikiye mbere ababwira ko bazaza gukora ikizamini kibemera kujya mu iseminari nkuru hari ababimbwiye ntegereza ko nanjye arahamagara uwo munsi telefone nyishyiraho amayinite kugira ngo ndebe ko hari wenda bipe ndabona ya nimero ntazi bunkeraho ntarabona aperi y'umwepiskopi cyangwa intumwa y'umwepiskopi icyo gihe byarambabaje cyane kuko no mu cyo gitondo ndabyibuka numvise misa ebyiri kuri katedrali iya mbere narayumvise irarangira ndasohoka ndeba kuri telefone ko nda nta mupadiri wahamagaye sinamubona ndongera numva na misa ya kabiri noneho harimo n'abapadiri benshi nabona urwo rugaga rw'abapadiri kuntu bangana kuri alitari nkabuta Imana uzamfashe nanjye ngira amahirwe yo kuzabarirwa mu ntore zawe icyo gihe nari natsinze n'ikizamini kinyemera akazi i Rubavu ndi gushaka ibyangombwa ariko numvaga ntishimye cyane kubera ko nahamagariye gukora ikizamini cy'abitegura kuzaba abapadiri rero narangiza secondaire muri diyosezi ya Butare niho nari narize nabwo nari naranditse amahoro babiri kubera ko nyine nakundaga ubupadiri nyiricyo Filipo Rukamba yanyemereye ko nza gukora ikizamini njya kugikora ndagitsinda
anyemera gutangira urugendo rwanjye rugana ubusaseridoti. Urugendo rwanjye rugana ubusaseridoti rurimo rugera ku musozo. Ibyiza rero nungukiye muri formasiyo ni byinshi cyane. Icya mbere, nishimiye gahunda ya buri munsi iba mu irerero ry'iseminari, igitambo cya misa duhimbaza buri munsi, amasengesho arekeza umunsi, amasomo twiga ni amasomo yankundishije umusaseridoti. Ni amasomo, ni ubuzima kandi bwankundishije kubaho ndi umugaragu w'Imana. Cyane cyane gahunda yo kugira abayobozi ba roho. Abayobozi ba roho bamfashije kugira ndusheho kugenda amenya ikimana imagarira. Kandi mu buzima bwa roho kubera ukumva ijambo ry'Imana kenshi, nagiye noneho ndushaho kubona aho urugendo rwanjye rugana ubusaseridoti rwashingira mu buzima bwanjye n'Imana. Amagambo yagiye akunda cyane kunza mu mutima no kuzirikanaho ni amagambo ya Yesu yo mu Ivanjili ntagatifu kanditswe niho hari umutwe wa 17 umurongo wa 3, aho Yesu agira ati ubuzima bw'iteka ni uko bose bakumenya. Ni amagambo yagiye agera ku mutima akanshimisha, nanjye nkumva rwose mu mibereho yanjye mbaye umusaseridoti nazihatira gukunda Yesu, kumumenya kandi nkamukundisha n'abandi bakamumenya, kuko kumumenya ari ubugingo bw'iteka. Murakoze. Murumve twana twanjye n'abaz'urukundo, murarugira intego mwese umujya hose rwaberu mwezi uruhara ngarama mwarinda nijoro yagira sani kuvuye umunsi nzakubera intumwa intambwe idasubira inyuma, uzankoreshe icyo ushaka, ndakwiyeguriye uzankoreshe icyo ushaka. Shaka ndakwiyeguriye. Nitwa Theogene Nizeyimana, nkaba ndi umudiyakoni wa diyosezi ya Ruhengeri, uvuka muri paruwasi ya Nemba santrali ya Karama, ni mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Gakenke, umurenge wa Gakenke, akagari Kanganzo. Mvuka mu muryango w'abana batandatu, abakobwa bane ndetse n'abahungu babiri, nkaba ndi umwana mukuru, nkaba mfite ababyeyi bombi. Itariki nzahererwaho ubusaseridoti
ni tariki ya 13 z'ukwezi kwa 7 mwaka wa 2024 muri paruwasi mvukamo paruwasi ya Nemba. Intego nahisemo mu buzima bwanjye bwa gisasaridoti ni intego nakuye mu ibaruwa Paulo Mutagatifu intumwa yandikiye Abanyagalati umutwe wa 2 umurongo wa 20b. Haragira hati ndiho mu kwemera umwana w'Imana wankunze. Urugendo rwanjye rw'umuhamagaro ni urugendo rw'ukwemera. Ukwemera akaba ari inkingi ya mwamba y'ubuzima bw'umukristo. Navukiye mu muryango w'abakristo, nderwa gikristo, ntoza ukwemera kuva mu buto bwanjye kugeza kuri uyu musozo w'amasomo ya teolojiya. N'amahirwe nagize yo gutozwa uko kwemera Yesu Kristo. Byamfashije kurushaho kumumenya ndetse nibonera n'urukundo ankunda muri urugendo rw'umuhamagaro wanjye. Nicyo cyatumye nterura ngira nti ndiho mu kwemera umwana w'Imana wankunze. Akaba ari ijambo rizakomeza kunyobora rikamperekeza mu buzima bwanjye nk'umusasaridoti. Nk'umuseminari witegura gutangira ubutumwa bwa gisasaridoti, icyo nabwira abakristo bo muri diyosezi ya Ruhengeri kimwe na kiliziya muri rusange, nagihera mu byo nagiye mbona mu butumwa nagiye ngirira mu paruwasi atandukanye mu gihe cy'ibiruhuko ndetse n'umwaka wo kwimenyereza ubutumwa nagiriye muri paruwasi ya Janja. Icyo nabonye nuko abakristo basonzeye Imana kumenya urukundo rwayo n'ibyayo byose. Imitima ya benshi isonzeye inkuru nziza, isonzeye kumenya Yesu. Bazi kumva ijambo ry'Imana ariko bakeneye ubafasha. Nk'umusasaridoti mpamagariwe mbere na mbere kwemera gukora ubwo butumwa bwo kwamamaza inkuru nziza nkayisobanurira imbaga y'abemera Imana. Nkaba niteguye ubwo butumwa mbere na mbere niyemeza guhora iteka ngurumanamo uwo muriro wo kwamamaza inkuru nziza, nkabikora iteka mparenera kunoza umubano wanjye na Yesu. Icyo nakwisabira abakristo ni inkunga y'isengesho. Twese iteka tugahora dusabirana buri wese mu butumwa bwe no mu muhamagaro we, kuko isengesho ridufasha gushikirana n'Imana, rikatuzamura tukareka iby'isi rikatugeza ku Mana rikaduhuza nayo. Murakoze. Uzankoreshe icyo ushaka, ndakwiyeguriye. Kristo Yesu akuzwe. Nitwa Diakoni Valante Nkoreyimana, ndi umudiakoni wa diyosezi ya Ruhengeri, mvuka muri paruwasi ya Mwange, ni mu karere ka Burera mu murenge wa Nemba. Mvuka mu muryango w'abana 5, ababyeyi bombi bariho. Nkaba nitegura rero guhabwa ubusaseridoti mu rwego rwa 2 ubupadiri. Ni ku itariki 13 z'ukwezi kwa 7 muri uyu mwaka 2024. Nkaba nzagira kandi misa yo gushimira Imana ku munsi ukurikiyeho ku itariki 14 z'ukwezi kwa 7 2024. Intego nifuza ko yazanyobora muri urwo rugendo ndi umusaseridoti tuyisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwe wa 31 umurongo wa 3. Agira hati
nagukunze urukundo ruhoraho. Ayo magambo ni Imana iyavuga iyabwira umuryango wayo. Nifuje rero kuyagira ayanjye, nzirikana urukundo Imana yankunze cyane cyane kuva ndi muto muri uru rugendo rugana ubusaseridoti kugera n'uyu munsi. Nifuza ko urwo rukundo kandi rwazakomeza kunyobora. Imana idukunda ntacyo tuyihaye, idukunda ntacyo iducaho, atari uko turi beza, ahubwo kuko yo ari nziza kandi ikagira impuhwe. Ibyo iduha byose ntabwo ari uko tuba tubikwiye, ahubwo ni ku buntu bwayo. Ndifuza ko rero ayo magambo yazanyobora urwo rukundo Imana inkunda, nkazahora nduzirikana. Ayo magambo kandi rero nifuza kuyagira yanjye ku bundi buryo, nkayabwira abakristo. Urwo rukundo Imana inkunda, nanjye nifuza kuzaba ari rwo nkunda abakristo igihe nzaba ndi mu butumwa. Nkabitangira ntiganda, nkatanga imbaraga zanjye zose kugira ngo twese turusheho gusenyera umugozi umwe, dufatanye uru rugendo rugana ijuru. Ubutumwa bundi rero nagenera abakristu muri iki gihe nitegura guhabwa ubupadiri bya hafi, nabwo bujyana n'iyo ntego. Ndifuza ko bazirikana kuri urwo rukundo Imana ibakunda. Umuntu burya ngo aramutse azirikanye Imana yabwiwe n'abantu, Imana we ubwe atahuye nayo, ntabwo urwo rukundo ruba rushyitse. Iyo uzirikanye uko Imana yagiye ikwiyereka hahandi hari hakomeye, nuko ukabona ukuboko kw'Imana, aho ngaho niho hatuma ufata icyemezo ukarushaho kuyizirikaho, ukarushaho kuyikomeraho. Ndifuza ko rero abakristu bavandimwe ba diyosezi ya Ruhengeri ndetse n'abandi bose ku isi muri rusange mwazirikana urwo rukundo Imana yadukunze kuva iturema kugeza ubu ngubu, nuko ikomeje kutugirira neza. Murakoze rero, mukomeze kugira ibihe byiza. Uzankoreshe icyo ushaka, ndakwiyeguriye. Nitwa Mpayeyezu Aroni, umudiyakoni wa diyosezi ya Ruhengeri, uvuka muri paruwasi ya Gahunga. Nkabanza ahabwa ubupadiri kuwa 20 Nyakanga 2024 kuri paruwasi katedrali ya Ruhengeri. Intego izamperekeza mu butumwa bwanjye nk'umupadiri ni intego ikubiyemo amagambo dukura kwa Yohani umutwe wa 17 mu murongo wa 26, harimo amagambo agira ati kugira ngo urukundo wankunze rubabemo. Mu guhitamo ayo magambo agize intego yanjye, nahisemo nyuma yo kumara igihe kirekire ndi kubitekereza, nsubiza amaso inyuma mu buzima bwanjye nsanga Imana yarankoreye ibyiza byinshi kandi byahinduye imibereho yanjye. Ibyo byiza rero nkabonamo ko ari urukundo rudasanzwe, numva nanjye ngomba kuzaba umuhamya w'urwo rukundo nk'umupadiri. Ijambo nageza ku bakristo ba diyosezi ya Ruhengeri ni ijambo mbere na mbere ryo kubashimira. Ndabashimira cyane kubera isengesho ryabo batahwemye kumperekeresha muri uru rugendo ngeze ku musozo. Mbasabe ko iryo sengesho ryazahoraho kubera ko urugendo nibwo rutangiye. Icya kabiri mbasaba ni ukumfasha kurangiza neza ubutumwa nzahabwa nk'umupadiri. Abamboneyeho kubifuriza umugisha w'Imana, nyagasani Imana soko y'ibyiza byose abahunda umugisha we. Murakoze.
uzankoreshe icyo ushaka, ndakwiyeguriye. Nitwa Arinatwe Eugene, ndi umudiakoni wa diyosezi ya Ruhengeri, paruwasi ya Bumara, santrale Cyabingo. Ni mu ntara y'Amajyaruguru, akarere ka Gakenke, umurenge wa Cyabingo. Nzahabwa ubupadiri ku itariki ya 20 Nyakanga 2024 kuri paruwasi katedrale ya Ruhengeri. Intego nahisemo tuyisanga muri Zaburi ya 39 umurongo wa 8 agace ka kabiri k'uwo murongo. Amizero yanjye ari muri wowe. Impamvu nayihisemo nuko icyizere umuntu agira uwemera Imana yakagombye kugishingira mu buzima n'ubusabane afitanye n'umuragiye. Iyo ndebye rero amateka yanjye, ubuzima bwanjye bwose ndetse n'ibyo nteganya, mbona amizero yanjye ari muri Nyagasani, kuko ari wungira inama ndetse akananyobora uko bwije n'uko bukeye. Nitegura gutangira ubutumwa muri diyosezi yanjye, ariko numva hari icyo nasaba abakristu ba diyosezi yanjye ndetse na kiliziya muri rusange. Ndifashisha amagambo ya Pawulo avuga ati mushore imizi muri Kristo. Ni n'amagambo diyosezi yacu ishingiraho akenshi mu murongo yihaye. Ubuzima bwa Gikristo mw'iki gihe burasaba ko dushora imizi muri Kristo tukabaho mu kwemera. Birahura n'intego yanjye, kuko washoye imizi muri Kristo aba afite amizero muri Nyagasani. Nta kindi atangarira usibye ubwo bwiza bw'Imana, akiyemeza kubaho nk'uw'Imana koko. Iyi si yacu mw'iki gihe yugarijwe n'ibibazo byinshi, cyane cyane ikibazo cyo guhinyura Imana. Uwashoye imizi muri Kristo rero abaho akunda Imana, kandi azi ko aho ava n'aho yerekeza byose biri mu biganza by'Imana. Murakoze. Uzankoreshe icyo ushaka, ndakwiyeguriye. Nitwa Diakoni Niyonsaba Innocent, mvuka muri paruwasi ya Butete, ni murenge wa Cyanika mu karere ka Burera. Nzahabwa ubupadiri ku itariki 20 Nyakanga uyu mwaka. Nkaba narahisemo intego igira iti uwantumye turahorana. Intego dusanga mu Ivanjili ya Yohani umutwe wa 8 umurongo wa 29. Aya magambo Yesu yavuze nyuma y'impaka ndende yagiranye n'Abayahudi, igihe banga kwemera ibyo avuga n'ibyo akora, bamubwira ko ubugari we bitanga ubuhamya ibyo avuga bitari ukuri. Ibyo ngibyo rero ntabwo binyuranye n'iby'iki gihe ubona abantu bashaka ko bahabwa ubundi buhamya n'abandi bantu, bakumva ko umuntu agomba kubanza yazana umugabo kugira ngo babyemere. Yesu rero nyuma yo kubabwira ko wamutumye bahorana, yongeyeho ati ntabwo yansize njyenyine.
Ibi bikazamfasha rero mu butumwa guhora nzirikana ko ntari njyenyine, ariko si n'ibyo ngibyo gusa, ahubwo bizamfasha no gukomeza kuzirikana ko ubutumwa mfite atari ubwanjye, kandi guhorana n'uwantumye bizatuma ndushaho guhora mvuga ibigezweho byashaka ko bikorwa. Umusaseridoti ni umuntu utorwa mu bantu agashirirwaho kubafasha mu mubano wabo n'Imana. Ibi ngibi umuntu yabyumva mu buryo bubiri: atorwa mu bantu ndetse akabashirirwaho no kubafasha mu mubano wabo n'Imana. Kuba atorwa mu bantu ni ukuvuga ko atari ikimanuka, ni umuntu ukura bamureba, ariko kubera ko Imana yamutoye ikamuha n'ubundi bushobozi, ikamuha n'inema zimufasha kuyisohoreza ubutumwa ku buryo bwisumbuyeho, bityo akaba anatumwe muri ba bandi. Ibyo rero bigafasha abantu kumva ko umusaseridoti bakeneye atazaba ari ikimanuka, ahubwo ari umwe muri bo, kandi bakazamwemerera ko yatowe ataje yihaye ubutumwa. Ndetse bikanabaha n'ubutumwa bwo kurushaho kurera abana babo no kurushaho kubaka imiryango mizima, kuko umusaseridoti niho agomba guturuka. Bihuza rero n'ubutumwa bwanjye cyangwa umuhamagaro wanjye, kuko bihora binyibutsa ko nanjye ndi umuntu ntari kimanuka, kandi ngomba kuzirikana ko nubwo ndi umuntu mu bandi ngomba kwibuka ko natowe, hari ibyo ngomba gufasha abo ntumweho nubwo ndi umwe muri bo. Murakoze. Uzankoreshe icyo ushaka, ndakwiyeguriye. Nitwa Diakoni Ariston Ndayiringiye, mvuka muri Paruwasi ya Rwaza, Diyosezi ya Ruhengeri. Ni mu karere ka Musanze, umurenge wa Rwaza, mu ntara y'Amajyaruguru. Nzahabwa ubupadiri ku itariki ya 20 Nyakanga 2024 muri Paruwasi Katedrali ya Ruhengeri. Intego nahisemo ni inkuru z'umubyeyi Bikira Mariya, amagambo yavugiye ikibeho agira ati: ni musenge musabira isi. Iyi ntego nahisemo kubera impamvu ebyiri z'ingenzi. Iya mbere ni igihango mfitanye n'umubyeyi Bikira Mariya, kuko njya gutangira iyi nzira yo kwiha Imana namuragije urugendo rwanjye. Yaransabiye aramfasha, none dore koko ngeze ku cyo namusabaga. Impamvu ya kabiri ni uko nabonye nta kwirirwa njya kure, kandi hari ubutumwa umubyeyi yaduhaye mu Rwanda ubwo yagize ati: ni musenge musabira isi kugira ngo ihinduke, dore isi irarwaye nta rukundi kiyifitemo. Ni musenge musabira isi ubutarambirwa kugira ngo itazagwa mu rwobo. Numvise rero ko nanjye nkwiye kuba koko umwogezabutumwa, ubwo butumwa nkabugeza ku bandi, nsabira abantu guhinduka, mbigisha ivanjiri yo guhinduka nk'uko umubyeyi Bikira Mariya yabisabye. Umuhereza bitambo mukuru wese atorwa mu bantu, kandi agashyirwaho gufasha abantu mu mubano wawe n'Imana. Aya magambo iyo nyahuza n'umuhamagaro wanjye, nyahuza na none neza neza n'intego nihaye. Umusaseridoti ntagabaho gutyo ngo yituraho ngaho, aravuka akarerwa agakurira mu muryango, ariko agashingwa amabanga akomeye y'Imana, kuko ari ubikiraro gihuza abantu n'Imana. Imana imunyuraho mu masakramentu, mu gitambo cy'Ukaristi igahura n'abantu, nabo bakamunyura imbere mu masakramentu ndetse n'ibindi bikorwa bitagatifu kugira ngo bahure n'Imana. Ni umuntu rero ariko wahawe ingabire irenze izindi. Ubutumwa rumbuha imiryango ndetse n'abandi bose bafite aho bahurira n'uburezi bwa gikirisitu. Gufasha abana bose bumva ko bifuza kwiha Imana, kumenya ko aribo ba mbere bashinzwe kurera uwo muhamagaro wabo.
n'abandi bose bafite aho bahurira n'abana bakabategura neza kubera ko umusaseridoti ararerwa kandi agahera ku byo yahawe hakiyongeraho ingabire nyagasana mugenera akagaruka gufasha abo bantu yakuriyemo nange ro nzasabira iyo si abo bantu niyo mpamvu mvuga ko bihora n'umuhamagaro wanjye kubera ko ari ugusabira abatuye isi murakoze Uzankoreshe icyo ushaka ndakwiyeguriye nitwa Diakoni Patrick Consolateur Niyikora umudiakoni wa diocese ya Ruhengeri uvuka muri paruwasi ya Busogo ni mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze mu murenge wa Gataraga ndi mwene Nyandwe Koreta na Niyikora Mariseri nkaba ndi umwana wa kane mu muryango w'abana bane abakobwa babiri n'abahungu babiri umwepiskopi yatangaje ko nzahabwa ubupadiri tariki ya gatatu kanama mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane nkaba nzabuhererwa muri paruwase mvukamo ya Busogo intego nahisemo ko yaherekeza ubuzima bwanjye nk'umusaseridoti tuyisanga mu magambo Yesu Kristo yabwiye intumwa ze mu ivanjiri ya Yesu Kristo ko yanditswe na Mutagatifu Yohani umutwe wa 13 umurongo wa 34 ahagira hati mbahaye itegeko rishya iyo nzirikanye isezerano rya kera n'irishya by'umwihariko mu gitabo cy'Imukamisiri mu mutwe wa 20 nsanga Imana yagiranye isezerano n'umuryango wayo ikabaha n'amategeko bakwiye kubahiriza amategeko abaganisha ku Mana ndetse n'amategeko abaganisha kuri bagenzi babo atatu ya mbere muri ayi 10 abaganisha ku rukundo rw'Imana arindwi ya nyuma akabaganisha ku rukundo rwa mugenzi wabo urwo rukundo rw'Imana rwa mugenzi wacu nirwo na Yesu Kristo yashimangiye mu isezerano rishya aho yabwiye umwigisha amategeko waje kumubaza itegeko riruta yandi akamusubiza ati uzakunda Imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'amagara yawe yose uzakunde kandi na mugenzi wawe nk'uko wikunda urwo rukundo rw'Imana n'urukundo rwa mugenzi wacu niryo tegeko riruta yandi Yesu Kristo yaduhaye nk'uko bigenda rero iyo umuntu agiye gusoza ubuzima bwe hano ku isi atanga umurage Yesu Kristo nawe rero ajya gusoza ubuzima bwe hano ku isi intumwa ze yazihaye umurage umurage yabahaye ntabwo ari uwo gukuraho rya tegeko ahubwo ni uwo gufata rya tegeko akarigira rishya aho yababwiye ati mbahaye itegeko rishya rya tegeko ry'urukundo rw'Imana rwa mugenzi wacu Yesu Kristo yarigize rishya maze arababwira ati mukundane kandi mukundane nk'uko nabakunze urwo rukundo rw'Imana nirwo nazirikanye nirwo nakiriye nirwo kandi nahuje n'ubuzima bwanjye bwa buri munsi nzirikana ko turi mu gihe cya yubire y'impurirane yo gucungurwa kwa bene muntu ndetse na yubire y'igihe inkuru nziza imaze igeze mu Rwanda hanyuma nsanga intego yanjye nk'umusaseridoti ikwiye gushingira kuri uwo murage Yesu Kristo yahaye abe nimukundane
kandi mukundane nkuko nange nabakunze. Icyo numva nabwira abakiri mu irerero ni ukubabwira ko bakwiye kwihatira gusenga, bakambaza Roho Mutagatifu kandi bakumvira ijwi ry'umutimanama wabo kugira ngo bamenye icyo Imana ibabwira. Nababwira kandi ko bakwiye kwakira neza uburere bahabwa, bakagerageza kubwinjiza mu buzima bwabo bwa buri munsi, bakaba nka wa mwana uzi ubwenge basiga yinogereza, bityo umuhamagaro wabo gushaka kw'Imana kugakomeza kuvomererwa, kugakomeza gufumbirwa, maze umuhamagaro wabo ugakomeza gukura, kandi bakajya bazirikana kenshi aho bahuriye n'Imana, bagaharanira gukomeza kunga ubumwe nayo mu buzima bwabo bwa buri munsi. Murakoze. Uzankoreshe icyo ushaka, ndakwiyeguriye. Nitwa Diakoni Blaise Ukwizera, mvuka muri paruwasi ya Busogo, diyosezi ya Ruhengeri. Ni mu karere ka Musanze, umurenge wa Gataraga, mu majyaruguru y'u Rwanda. Nzahabwa isakaramentu ry'ubusaseridoti kuwa gatandatu tariki ya gatatu Kanama 2024 i Busogo. Muri urugendo rw'ubusaseridoti hari ijambo nafashe nk'intego nifuza ko ryazanyobora mu buzima bwanjye. Iryo jambo riragira riti: ndemera Nyagasani. Ndemera Nyagasani tubisanga mu Ivanjili ya Yohani umutwe wa 9 umurongo wa 38. Uyu mutwe wa 9 ku Ivanjili ya Yohani udutekerereza uko Yesu yakijije impumyi yabuvukanye n'urugendo iyo mpumyi yakoze kugira ngo imenye Yesu Kristo wari we koko. Yesu yayikijije itamuzi, aho imumenyeye ihura nawe arayibaza ati: ese wemera umwana w'umuntu? Ntiyari imuzi ariko. Hanyuma imenye ko ari Yesu Kristo yibwiye ko ariwe bavugana iti: ndemera Nyagasani. Mu guhitamo iyi ntego rero nitegereje ubuzima bwanjye muri rusange, ndeba aho nagiye mpurira n'Imana. Ubuzima bwanjye iyo mbwitegereje nsanga bwuzuyemo ibitangaza by'Imana, nsanga bwuzuyemo ibimenyetso byinshi cyane Imana igenda ingaragariza kandi yagiye ingaragariza inyereka ko ari yo koko. Mu buzima tubamo Imana iratwigaragariza ikatwereka ibimenyetso byinshi, ariko kumenya ko ari yo koko, kumenya ko ari Imana koko, tukamenya ko ibyo bitangaza n'ibyo bimenyetso tubona bituruka ku Mana, nibyo biba bikomeye, ni rwo ruba ari urugamba rukomeye. Muri iyi ntego yanjye njye nyifata nk'isengesho y'ubwayo, ni isengesho. Ndasaba Imana ngo impe gufungura amaso, impe gufunguka amaso, mbashe kwibona mu buzima bwanjye, mbashe kubona ibimenyetso byayo, mbone ibitangaza idahwema kungirira, maze koko bingeze ku kwemera gukomeye, mbashe kuyemera koko. Maze ukwemera mfitiye Nyagasani Yesu Kristo wankunze mbere, gutume nanjye nkunda abandi, maze nzagere mu buzima bw'iteka. Nk'uko umwanzuro w'Ivanjili ya Yohani umutwe wa 20:31 ubivuga. Ikindi ubutumwa bwanjye nk'umusaseridoti ni uguhamya no guhamiriza abandi kwemera Kristo. Mu guhitamo iyi ntego ndashaka guhamiriza abandi, bashishikariza kumenya Kristo, kumwemera no kumukunda, n'ibyo bizatuma bakunda n'abandi bavandimwe babo, maze bazarunye koko ubuzima bw'iteka Kristo yageneye abamukunze, kandi akabiri icyo cyamuzanye kugira ngo twese duhe ubuzima kandi tugire ubuzima busagambye. Abakristo ba diyosezi ya Ruhengeri kimwe n'abandi muri rusange
nababwira nti mwahisemo neza nabwira nti mwahisemo neza muhitamo gukurikira Yesu Kristo muri uyu mwaka imyaka ibiri turi mu rugendo rwa yubire imyaka 2025 y'ugucungura kwa muntu imyaka 125 inkuru nziza igeze mu Rwanda ndashishikariza abakristo bavandimwe banjye kwihambira kuri Yesu Kristo bemeye niwe mizero yacu koko nibunge ubumwe na Kristo bamwihambireho bamukunde maze urukundo bakunda abandi rubikimenyetso cyuko koko bemeye Kristo bakamumenya kandi bakamukunda murakoze cyane uzankore shikushaka ndakwiyeguriye nitwa Diakoni Bizimana Maurice mvuka mu ntara y'amajyaruguru ni mu karere ka Gakenke muri paruwase ya Janja santrali ya Janja nzahabwa ubupadiri ku itariki ya 10 Kanama 2024 muri paruwase ya Janja yaragijwe Bikira Maria umubyeyi ubwa binema Intego nahisemo izamperekeza mu butumwa bwanjye nk'umupadiri ni nyagasani uzi byose uzi ko ngukunda. Dusanga mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 21 umurongo wa 17b. Yego nayisobanura mu magambo make. Aya magambo nyagasani uzi byose uzi ko ngukunda ni igisubizo cya Petero ku kibazo Yesu yaramubajije ubugira gatatu niba mukunda. Iki gisubizo nashatse kugigira icyanjye kubera ko aya magambo anyibutsa imbabazi n'urukundo ruhebuje. Kuyahitamo nashatse gushingira ubutumwa bwanjye ku mbabazi n'impuhwe tugirirwa binyuze mu rukundo rwa Kristo. Muri aya magambo mvomamo urukundo rubabarira nk'ipfundo y'umubano umupadiri n'Imana rwa rukundo rumuha gutagatifuza abatumweho igisubizo Yesu yahaye Petero amubwiye ko amukunda n'ukuragira intama ze bimpamiriza ko turonka imbaraga n'inshingano mu gisubizo iteka duha Kristo uhora duhamagara muri aya magambo kandi dusanga ko kwicisha bugufi no kwirundira mu Mana nta cyabisumba igisubizo cya Petero umunagize cyanjye cyerekana uguca bugufi kwa Petero no kwirundurira mu buhanga bw'Imana. Gusubiramo kenshi ikibazo cyabajijwe Petero kwa Yesu binyereka agaciro gakomeye mu butumwa iteka duhabwa. Mu kuyahitamo kandi nasomye amateka y'ubuzima bwanjye nsanga Yesu atarigeze na rimwe antererana yankunze urukundo rushyitse niyo mpamvu nanjye nifuza guhamya urwo rukundo mu mibereho yanjye nk'umupadiri. Ubutumwa naha abaseminari bakiri mu irerero ni ugukunda Imana kuruta byose bakarangwa no gusenga mu kuri guhora iteka banoza umubano wabo n'Imana kugaruka bakanakuza umuhamagaro wabo ari nako basoma amateka y'ubuzima bwabo bakihatira guhuza ayo mateka n'ubuzima nyakuri bwa Kristo hano ku isi kuko nta mugaragu uruta shebuje nabasaba kandi kuzirikana ko kora ndebe irutavuga numve ariko baho ndebe ibyo byombi irabiruta kuko burya uko tubaho ari ubuhamya bukomeye kuba dutumwaho narangiza mbasaba gukomeza kubana neza na bose gushyira hamwe mu byiza bakarangwa no kurwanya ikibi n'ubwikanyizi kuko babiri bajya inama baruta umunani barasana murakoze Uzankore shikyo ushaka ndakwiyeguriye nitwa Narcisse Nsababera ndi umudiyakoni wa diyosezi ya Ruhengeri mvuka muri paruwasi ya Janja santrali ya Gitabe ni mu karere ka Gakenke umurenge wa Muzo nzahabwa ubupadiri ku itariki 10 z'ukwa 8 kuri paruwasi ya Janja
Intego nahisemo izamperekeza mu butumwa bwanjye nk'umupadiri ni amagambo dusanga mu ibaruwa ya mbere ya Yohana Intumwa umutwe wa kane umurongo wa 16. Imana ni urukundo. Aya magambo nayahisemo maze kwisuzuma nkasanga mu buzima bwanjye Imana yaranyeretse nk'urukundo kandi nkasanga koko nta kiruta Imana. Nafashe uwo mugambi rero wo kubigira intego mu buzima bwanjye nk'umupadiri kugira ngo mbe umuhamya n'umumisiyoneri w'urukundo rw'Imana mu biremwa byayo. Ijambo nageza ku bakristo na kiliziya muri rusange nuko Imana iriho kandi ikabidukunda byahebuje. Niyo mpamvu rero nabasaba kutadohoka ku kwemera no kwirinda ibyonnyi by'ukwemera bitari bike muri iyi minsi ya none, kandi bakamenya ko ibyinshi biza byiyambitse umwambaro w'ukuri n'ubutungane mu iterambere rya muntu. Roho Mutagatifu rero abamurikire maze abatera imbaraga zo gukomera mu kwemera batojwe. Murakoze.